sinarambirwa baransuzugura ntabwo sinarambirwa banyise amazina yose sinarambirwa kuko nasezerano ryabyo nari mfite Imana nsengani nyamahoro nasezerano ry'imiru itanga Imana nsengani nyamahoro nasezerano ry'imiru itanga haleluya haleluya Yesu umwami n'ukuri ku buzima bwanjye yo Yesu atubereye amaso n'ukurantabaye yo Kanya mwami nari maze imyaka 2 n'igice ndara hasi mana ndi kubona bagira neza bamaye uburyamo Yesu ndagushimye sezerano ry'Imana nirijya rihera niburi ifite urikomereho niburi ifite urikomereho rizasohora rubanda batangare ndabizi kuzamura igisuzuguriro Satani yanyambise ndabizi kuzamura igisuzuguriro Yesu wera bizi kuzamanagura amarira yose narize Gasaro TV. Karere ka Kicukiro abenshi barahazi aho bita mu Micanga mwabonye umumama rero waje iwacu arira cyane ndetse tubwira inkuru ye y'ubuzima muraza kuza kwihangana hari urusaku rwinshi rugiye rutandukanye ariko mu izina rya Yesu tekabaye ndetse navuga ngo inkuru y'umumama yababaje abantu benshi avuga ati nta burenganzira ku bana mfite umugabo yaranyanduje yaranyirukana navuga ngo uyu munsi hari ubufasha buke bwabonetse ndetse nifuza kuba najya kumusura rero muramubona ku muryango yuko uyu munsi twaje kumusura ndetse muraza kwihangana urusaku muri buze kumva akaba aje kuba yagasuhuza umeze neza baraza kwihanganira abakunzi bacu urusaku bari buze kumva nabibabwira umeze neza yakajaganye n'ibyo ntabwo byabura nta kibazo kahitazi natwe kwiyizana sinarambirwa baransuzugura ntabwo sinarambirwa banyise amazina yose sinarambirwa
kuko nta sezerano ryabyo nari mfite. Imana nsenga ni nyamahoro, nta sezerano ry'imiruho itanga. Imana nsenga ni nyamahoro, nta sezerano ry'imiruho itanga. Haleluya, haleluya. Yesu ni umwami n'ukuri ku buzima bwanjye. Yesu atubereye amaso n'ukuri antabaye. Ugiye kunkiza amenyo y'abashungerezi. Yesu we habwa icyubahiro n'ukuri. Yesu we ntabwo ujya ukoza isoni, kandi Yesu we utabara uwagutegereje. Naragutegereje mwami imyaka 2 ryama hasi, none Yesu mbonye amatara we. Mana we Yesu we. Icyubahiro ni icyawe Mana, icyubahiro ni icyawe Data nyaguhora ku ngoma. Nawe ngiye kongera kuryama kuri matara n'ukuri. Mana we nkuriho amenyo y'abashungerezi n'ukuri, dore ahantu baryama agasango. Mana we Yesu we none mbonye matara n'ukuri kuri Mana we. Ubu se we sango nabuze iwe nabonye we kandi nshaka kwiryamaho ku Mana nyagasani we. Susando wabwo niki ko nyine yo kuryamaho kuko Mana Yesu we zando nta nubwo ijyamo urajyamo. Yesu we Abakunzi ba Gasaro TV tubahaye ikaze aho merereye mu mpande zose z'isi. Ndabasuje cyane abari mu Rwanda, East Africa n'abari muri diaspora. Ndabakunda cyane kuko namwe mudahema kutugaragariza urukundo. Bose rero nkuko benshi nagiye mbona comment zanyu mumbwira uti turakwinginze Sandrine, guhera umunsi wa mbere kugeza ku iherezo uko bizagenda kose, ariko nizeye ko bizabyiza. Turakwinginze uzite kuri uyu mama kandi uzamugume hafi. Murabizi ko nabemereye, ndetse none mama nawe narabimwemereye. Uyu munsi rero twamusuye, muraza kwihanganira urusaku. Ni muri quartier biba bigoye cyane. Quartier hano nyine shamva niba aho nyine ni ukunye twatuye tu. Ariko ni nyuma y'isi koko. Ni nyuma y'isi nyine. Ariko nyine umuntu ufite ubushobozi buke ni haza. Yego. Numva nyine nkanjye ukuntu nahaje ntako nari imeze. Yego. Ariko urabona ntabwo waba ufite ukuntu ubayeho gusa kuba hano hantu byonyine unahakodesha. Ariko nyine wakodesha amafaranga nyine naba ari make, ntabwo ari kimwe n'ahariya tuhita i Kigali. Hano ntabwo tuhita i Kigali. N'abagende rero nagusuye. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Umeze neza? Shandaho nyine ni kwakunda, ariko ndaho ndishima Imana. Wakiriye gute ikiganiro waduhaye? Comment z'abantu nyinshi koko, navuga ngo muzo nasomye nta comment mbi nigeze nsomamo. Benshi nuko kwihanganisha, komera mubyeyi, abandi banyeje ama record benshi y'amasengesho bisko wayumvishe bari kurira. Benshi ati turababaye, ababyeyi bararize barasenze. Biriya bintu wabyakiriye gute? Cyane byakiriye neza cyane ko burya iyo uri muri quartier nka gutya y'akajagari, urabona ukuntu abantu bari bahagaze. Yego. Nzi ukuntu mbamo mumaze umwaka n'amezi 3 ngerageza kubitwaramo neza. Ubonye ko abantu benshi basa nk'abambaye ubusa ukuntu, ariko ngerageza kwiyambika nk'umubyeyi. Nubwo wenda navukijwe kubona abo mubyeyi, ariko naragerageje nkanye nyine nitwara neza. Bamwe bati ni umurokore, abandi bati buriya afite icyo ko yitwara nyine, afite discipline nk'umubyeyi nyine. Yego. Nuko nyine mbanye nabo nyine tundatuza nyine. Hanyuma hari quartier twabonye ubamo ibamo abantu, navuga ngo for sure njye n'ubwa mbere mbonye quartier nyinshi abantu b'ingurutsi gusa nyine. Mbese navuga ngo regiye ukoresha rya jambo, navuga ngo ababa ku muhanda ni gutya nyine baje batandukanye. Ubana gute nabo? Ese ko nabonye bigorana kuba umuntu yabana nabo, ese nta ubwoba bufite?
mbere nkihagera nabaga mfite ubwoba ariko nyine muze kubamenya bimaze gushira cyane ko nahageze haba inzoga z'inkorano baziciye ntikizi kihaba cyane ubu nyine bano wabonye nabo baba babashije kunywa agacupa nyine gasanzwe na rebye hasigaye ubwo habaye heza hanyuma yashizemo imbaraga hasigaye hari security none ntabwo ari nka mbere nkuko nahaje hameze uhamaze igihe kingana gute hamaze umwaka n'amezi 3 umwaka n'amezi 3 wari umupapa ari kuvuga ati no materi umunsi turayirarana niko afite sinzi ko nabivuga ariko nyine ubonye ko yari afite inzoga nyine za nzoga wabanyweye nyine ziba zabishe mu bwonko nyine bakamera kuri ariko yatanyweye aba ari muzima yatanyweye aba ari muzima nagavuga ari amagambo yose ariko nyine bariya bose nyine wagiye ubona nyine mwihangane ni agacupa oya nta kibazo ntacyo bitwaye hanyuma ubushize amarira yari menshi Justine byari ibihe bigoye wararize nararize ndetse nzi ko n'abandi benshi batandukanye barize nyuma kiriya kiganiro tubwire noneho ese wakiriye izihe feedback yaba ku muryango w'umugabo wawe yaba ku nshuti zawe yaba kuri bake muziranye nabo ese Sandrine reka nkabanza nkanabasengera byibura ko numva umutima uri kumpata gushima Imana n'ubwa mbere mbonye amashyitsi mu nzu yanjye n'ukuri nta kibazo nubwo wenda hatari ahantu ho kwakira abashyitsi hatunga nk'ahantu hanjye njyenyine bwite kuko hari n'igihe hano ku muhanda hacaho umuntu nzi cyangwa se unzi kera simwemerere kunyinjira mu nzu bitewe na kuno kuntu uri kuhabona oya nta kibazo mama nta kibazo rero kubanza kubasabira umugisha nta kibazo ashimira n'Imana yampuje namwe wenda hari ikizakora nukuri zagikora kandi inkunda kubwira abantu ngo izere kandi nawe narabikubwiye uti izere ko hari ikimana igiye gukora kandi turabyizeye ndakeka wenda si ngombwa ko aka kanya twagira icyo dutangaza ariko buke buke urabona ko hari icyo Imana izakora nubwo ibi byose byambayeho ariko mbere nigeze kujya nsengaho hari amasezerano menshi Imana yagiye impa kandi nubwo wenda ndi umwana w'umuntu hari igihe wenda ncika intege pe nkiheba ariko iyo ntekereje ku masezerano Imana yagiye impa mpita wenda ngira mpumurizwa nayo nkumva ko byibura hari icyo Imana izakora yego dusengere Sezerano ry'Imana nirijya rihera niba urifite urikomereho niba urifite urikomereho rizasohora rubanda batangare nurambirwe nshuti nurambirwe nanjye sindambiwe nurambirwe yo nurambirwe nanjye sindambiwe amen data mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti Mana akanya nk'aka ndi imbere y'ubwiza bwawe Mana ndi imbere y'imbabazi zawe ndi imbere yo kugira neza kwawe Mana nubwo bimeze gutya data ndabizi ko hari icyo wakora kuko uri Imana igira neza Mana hari ibyo wambwiye kera Mana kandi gusezerano niyo ryatinda ariko birashira bigasohora data ndanezerewe aka kanya mwami nari maze imyaka 2 n'igice ndara hasi Mana ndi kubona bagira neza bamaye uburyamo Yesu ndagushimiye nyakuhora kungoma aka kanya ndongeye ntuzamura ishimwe nyemera aka kanya amagambo avuye mu kanwa kanje nyemera kubere nk'umubavu humura neza nyemera nyeganyeze intebe y'ibirenge byawe data wumve ko ngushimye nyagasani Yesu ntago byoroshye birakomeye Mana ariko ndabizi kubizi byose mwami Yesu Mana ndabizi kuzamura igisuzuguriro Satani yanyambise ndabizi kuzamura igisuzuguriro Yesu wera bizi kuzamanagura amarira yose narize ndabizi mwami ndabizi kugiye kungirira neza ndabizi mwami hari igihe wambwiye ngo umanaguye amarira ariko nkareba nkabona naho bizaca nkareba nkabona nta nzira bizanyuramo Yesu nkabona ntangiye gusohorwa mu nzu ariko Mana nyuma ya 0 urakora Yesu ushimiye uko utangiye mwami nkuragije n'ibizakurikiraho byose mwami nyemera wongera unsubize kuba umubyeyi mwami nyemera wongera unsubize kubana n'abana banjye Yesu
Yesu wenda gutakiye Mana, nyemera wongere umugire umubyeyi biciye mwana bose mwami, nyemera wongere unyambike igikundiro cyo kubana nawe buri wese mwami. Ndagushimiye rero Mana, wagize uruhare mu kiganiro nakoze. Nshimiye mwami Agasaro TV by'umwihariko. Reka mwami imbaraga zawe zimanuke kandi ziganze, reka icyubahiro cyawe mwami kibagote, reka ineza yawe Mana ikomeze ibagote mwami, aho bagenda hose ubagenda imbere. Nyemera ucecekesha amajwi yose ya Satani mwami, nyemera ucecekesha amajwi yose y'umwanzi mwami, nyemera ushyire hasi bihagurukiye kwishyira hejuru. Nyemera mwami, nyemera aka kanya mwami unyegere ungira umuntu wawe. Ndabizi data uranyegereye kuruta uko niyegereye, ndetse nguranyegereye kuruta uko umwenda nambaye unyegereye mwami. Ngushimye sinabona ibyo mvuga mwami, nanditse ntabwo nabona impapuro zo kwandikaho, ariko aka kanya nyemera wemere ko ngushimye. Nsabeye umugisha mwami wagize uruhare wese kugira ngo mwami nanjye nongere guhanagurwa amarira. Ni ukuri mwami ntabwo nabona icyo namusabira, umugenera igikwiye mu ruhande rwe buri wese mwami. Banukira kuzuza ibyifuzo bya buri wese mwami. Nyagasani ntabwo ngutotesheje amagambo mvuze, ntabwo nahora ibyawe birandenga. Icyubahiro ni icyawe, ndagushimye mwami. Oh, haleluya. Sando nuko Imana ibaha umugisha, nukuri cyose mama turabakiriye kandi umugisha dusabiye. Imana ibaha umugisha, nukuri ahangaha niho ndirira amanywa nijoro. Sando nukuri hano biba bikomeye, nukuri cyangwa muri misi none ari maze igihe ndwashe umwana nanjye ndwaye. Shano none mubyeyi mubonye Mana Pole mama. yasomye ku gacupa yiwe n'ijyayora n'imyanda kaza kajugunya hano mu muryango. Kubera iyi mpamvu mwenda manakinze nko kwishyura inzu, shaga sakuza kandi ukakagira gutaka. Hano ni ku muhanda abatambuka bakavuga ati buriya mugore se ko yari afite inzu mu Gatenga byagenze bite? yego Ugasanga nyine ntabwo kuvuga ati akantu kakanyurira ndi wazisize mu cyaro ngo atunga uzatuma uko cyumva sanjisha. Hanyuma wakiriye gute kuba byibuze hano ku Imana sanjisha? Hano kuri ndi gushima Imana, birandenze numva ntabwo nabona ukuntu mbivuga, gusa mbere na mbere nshimiye Imana. Uno mupasiteri ngiye ngo no mu mudadi bo mu badani hariya Glory Temple Centre Kicukiro aho nsengera. None iminota bye no mupasiteri yaje kubwiriza hariya aho nsengera ari umushyitsi. Ampagurutsa mu bantu anjyana imbere. yego Arambwira ati ntutinye, komera, Imana amaboko yagukuweho yewe ndetse n'amafaranga nta kintu ufite mu mufuka. Ariko ati komera, Imana hari ikivuganye nawe mu mezi 3 atararenga uzabona ukuboko kw'Imana. Arambwira ati imirimo myiza wakoze ugifite urugo rwawe igiye kuguherekeza mpaka ushaje. Mu by'ukuri wenda nubwo nabonye nk'uwirwanira nkavuga ngo ngiye kwiyahura nuko nari narwaye mbona noneho ubuzima bunaniye pe. Ariko ubundi no kuva nava mu rugo kugeza iyi saha nagendera ku izano ry'Imana, mvuga ati byibura Imana izantabara, kuko aho najyaga hose nk'ahantu hejuru hari ubutayu twajyaga tujya gusezeramo, Imana ikambwira ati ndagutabara, ariko nareba nkabona ntaho kunyura bihahari. Nako nkavuga ati wenda isaha y'Imana nigera. Yaranavuze ati ikimenyetso cya mbere Imana iguhaye uburyamo. Mu by'ukuri pe matera ndyamaho nijyameho imyaka 2 n'igice, ariko n'ukuri ntabwo nigeze nyikunda. Ntabwo nigeze nyikunda kuko mu bantu niyo naba mfite udufaranga dukeya mu njya guhaha sinjya mpayishuka. Shaho ya ishuka nayibanye nawe niyo nkiryamamo. Ishuka nanjiye Kigali ngura bwa mbere niyo nkiryamamo, ko ntumva ko ari matera nkuriye kuryamaho. Ngo nabandi no gusenga nkasenga mvuga ati Mana byibura mpuburyamo mpaho kuryama. Ngo ntunguwe n'ukuntu cyo cya mbere wazanye ari matera, kandi pe cyumva nukurisha Imana pe, burya Imana saha yayo iza mu gihe cyayo. nukuri kandi ntijya yivuguruza Imana yacu ni nyamahoro. Ngo rero umupasiteri yankuye mu bantu pe, aravuga ati n'umuntu umva ambwira ibintu byinshi, ariko arambwira ati Imana iguhaye amaboko biteze amezi 3 uzabona gukora kw'Imana. yego ejo ndabona mbamuhuye na Brigitte pe ambera amaboko n'ukuri. Brigitte Mana ambera amaboko ya mbere nawe baye amaboko ya kabisha n'ukuri. Wenda nubwo kurira buriya ndabona ayo mukozi Imana arambwira ati hari igihe kizakigera burira amarira y'ibyishimo. Shano ukuri pesi ahubwo Imana ni igitangaza, ntabwo nari kuri bunzanire matera. Wenda navuga ati
banyandikiye ngo warakaburi bunzanire tuvuga ati se buriya ati aho nabwise mbwira umwana ati Sandrine ashaka kutuzanira umuceri tukongera iyo dufite mu by'ukuri pe ahubwo birandenze Imana buriya pesha Imana nigibura ukuntu bigenza n'ukuri iriyeranje ibyo yavuze byose bigahera ku murongo kuko ikintu cya mbere nasengeraga cyari uburyamo n'ukuri kw'Imana birandenze pe sinibaza ukuntu ahubwo wa propose sa kintu wambajije ntacyo ni ukubera ko amariro warize ubushize warize uvuga uti Sandrine akantu ndarakabonye numva najya gahenda karanyishe ndetse navuga ngo nshimiye abamama babiri bari hanze y'igihugu n'ukuri ndabashimiye cyane mbikuye ku mutima babonye amarira yawe baravuga turiya mama rwose yaduteye agahinda ntacyo dufite kinini ariko ntitwabura byibuza agatafari duteraho umugisha aho bari ndabasabiye n'undi umwenda wagufashije nawe mu bushobozi yari afite n'ukuri abo bantu n'abandi bose n'amafaranga nabonye ibihumbi 12 kuri telefone narayabonye shama numva nta kintu cyo gweka mu mwana ari mfite pe n'agashuka mama naza kubikwereka n'uwabikoze nawe nta nubwo nabashije basi we waramumenye oya ntabwo nabumenye kuko gusa hari abagiye bambwira uti turifuza kuba twagira icyo tumuha hanyuma basi mbabari buza gushaka ukuntu bimwereka koko naguze muri aya mafaranga basi abone ko amafaranga ye nayapfushije ubusa nashaka kujya nko kuzunguza n'utuntu tuvere nyine two nkora nkagenda mushore cyangwa se nkatwara agatenge akansinzirira noneho nkahita ntaha kazavunika ijosi ariko ni ukuri pe aya mafaranga nayabonye ari nk'impano y'Imana nahise nguramo isume y'umwana wanjye kuko indi nayo ifite yarashaje urumva bari bamufite hirya iriya ntabwo yabaye nziza ku buryo banayigurisha ntabwo bwize bayizana yarabaye nabi ni ukuri ya muntu ahari yumve ko amafaranga yatapfuye ubusa ni ukurisha naguzemo isume y'umwana nari mbikeneye cyane kandi ntabwo bakunzi bacu rero murabona ko ikiganiro cyari cyiza ndetse cyari kiryoshye cyane nzi neza ko benshi kiri buze kubakora umutima n'umama murabona ko anezerewe yarishimye n'amarira uyu munsi ari kurira sinekereza ko ari akababaro gusa avanze nayo ibyishimo hanyuma habayeho impamvu ituma ikiganiro gihagarara ku mpamvu zitunguranye benshi baraza kwibaza ati ese ni navuga cyo ukomeze kuri Gasaro TV tugiye gushaka ubundi buryo twakomeza kino kiganiro ahandi hantu hatandukanye n'ahangaha turi bitewe n'impamvu turi buze kuza kubasobanurira mu gice cya kabiri cy'iki kiganiro ndababwiye ngo mwakoze cyane kandi turakomeza tubagezeho amakuru y'uno mubyeyi Gasaro TV.